Muhaye ikaze nanone wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi hano kuri Movie Recap Rwanda, aho tukugezaho udushort movies dusobanuye, tumeze neza, tukakumara irungu, tukagushimisha. So nagutsindiye rero, nagusaba gukanda subscribe nimba ari ubwa mbere usuye umuyoboro wacu wa YouTube, share na comment uko wabonye akamovie k'uyu munsi. So movie yacu y'uyu munsi rero, dutangira batwereka ishyamba rinini cyane, ni ishyamba rigari rwose. Batwereka umugabo uri kumwe n'umwana we baragiye, ubona yuko nta kibazo cyane rwose, inka nziza zabo zimeze neza, baraziragiye, barazishoye, barazijyanye. Bumbaze ngo bazijyanye hehe? Bakomeza baragenda, umugabo n'umwana we wana barakomeza baratambuka. Umwana we bisa nkaho ari akabaga ahetsemo, nimba ari ibyo kurya. Hirya batwereka ingwe iwana isa nkaho hari abantu iri kwitegereza. Ha, reka dukomeze. Ewana barakomeza baragenda nyine, barakomeza barirukanka, bigendera pole pole, nta kibazo. Ewana baragenda bari kwiganirira pole pole, nta kibazo cyane, ubona ko ibintu byose ari wanene. Bereka hakurya gatoya, batwereka ya ngwe isa nkaho hari abantu iri komeka gake gake, pole pole, mu bwenge bwinshi. Abagabo nta makuru bifitiye, umugabo nta makuru yifitiye n'umwana we, bose bimereye neza, nta kibazo. Bigaragara yuko nyine nta ribi, bo bakomeza barigendera. Batwereka ya ngwe nanone isa nkaho hari abantu iri gusatira, ariko nyine ewana ikigaragara cyo abo bantu bo nta makuru bifitiye, bo bitaye ku nka zabo, bari gukomeza batambuka pole pole berekera imbere. Bageze ahantu gutya, basa nkaho inka nyine bazihagaritse. So sinzi ibintu byari bihambiriye kuri izo nka, bimeze nk'ibiti. Ntiwambaza ngo ni ukubera icyo. Umugabo aza akuraho uruboro rumeze nk'igiti, ariko hirya batwereka ya ngwe isa nkaho ari kubasatira n'ubundi still. Umugabo araza, sinzi ibintu yari ari gukomeza ahambira kuri za nka ze, arahambira neza cyane n'umwana wamufasha. Yongera araza, sinzi ibiboro yahambiriyeho ku buryo bigenda byikurura hasi, ambaza ngo ni ibiki. Ariko reka dukomeze turebe aho bishya bishyira. Umupeti ari aho nyine bari kugenda, afata ka gakapu yari ahetse ku mugongo, agatereka hasi, ahamagara papa, aramubwira ati: "Rero vieux, njye reka mbe ngiye gushaka icyo kurya, urabona amasaha se bidakaze." Aramubwira ati: "Genda ntarebe, nanjye ndi hano." Wana umugabo akomeza n'inka ze hafi aho ngaho, ariko atari kure. Umwana yinjira ishyamba, arakomeza aragenda afite n'igiti, arakomeza aramanuka neza cyane. Umwana rwose batwerekana ya ngwe hafi aho bisa nkaho iri kumwomeka. Burya nazo ntabwo zipfa guhubuka, zikora ibintu zitonze neza cyane. Batwereka umugabo neza nawe akomeza, nimba ari guhinga akoresheje ubu buryo bwo gufata inka akazishyiraho ibiboro stuff naze ntumbaze, ariko ikigaragara cyo nyine utu tuntu twe ari kwikorera. Umwana arakomeza nawe aramanuka afite urubando ku rutugu. Ingwe nayo hafi aho ngaho iri kugenda isa nkaho imusatira. Petero arakomeza arimanukira neza cyane na confidence byinshi cyane. Umugabo nawe akomeza arihingira, nimba no guhinga ntumbaze. Ingwe hafi aho nayo isa nkaho iri gucunga wa mwana hirya gutya, ariko umwana we nyine nta makuru yifitiye tu, ari kugenda nta kibazo, asohoka mu ishyamba, bisa nkaho nyine hari ahantu ari kwerekeza. Ageze gutya nyine, ewana kumbe nimba ari ku iriba, nimba ari hehe, gusa ni ahantu bigaragara yuko hari amazi nyine ukuntu. Mupeti yageze imbere arahagarara, aritegereza, aritegereza neza cyane. Ewana afata na cya kibando cye nyine, akomeza aramanuka asa nkaho asatira mu mazi nyine, kuramo udukamambiri twe neza cyane, yinjira mu mazi gake, pole pole, nta kibazo. Batwereka ya ngwe nayo isa nkaho ari umuntu yometse n'ubundi still. Ntibaratwereka ngo yometse nde, baratwereka ngo iri gusatira nde. Umugabo nawe yikomereza mu turimo twe gake gake nyine, nta kibazo yifitiye. Batwereka ya ngwe nanone, twereka ya ngwe irashonje. Umwana nawe bisa nkaho nimba ari kuroba, nimba ari gukora iki, ari gufata cya giti yari afite cy'ikibando akagikubita mu mazi. Nimba ari uburyo bwo kuroba bushyashya bwaje, ntumbaze ngewe rwose, waba undenganyije. Nkwibutsa gukanda subscribe, share na comment. Reka twikomereze turebe ngo birashya. Ubu rwose bigaragara ko yari asoje nyine, ewana, gukora ibyo yari arimo gukora, asa nk'umuhambuye biriya biti yari yaziritse kuri ya nka, kuri za nka z'inka nziza cyane. Arakurura nyine, arahambura fresh, akuraho ibyo bistaff nyine, ibyo biti, ewana, nta kibazo cyane yifitiye. Akuraho bya biti nyine, arabifata, abyegekaho yijya ku ruhande, wana nawe arakomeza nyine n'utundi tuntu. Aza hano, afata ya nkoni ye, inka zegeza hirya ku ruhande ho gatoya, zibwira ati: "Mugende mube muri kurya sha." Ziri kurisha nyine. Umwana nawe afata, ewana, sinzi nimba ari kuroba, ari gukubita igiti mu mazi, ewana, agakomeza ashakisha mu mazi gutyo ukuntu, ubona azamuye ifi ku ruhande, ifi aba ayinaze ku ruhande. Nibwo buryo bwo kuroba wakoresha, ariko njye ntago nari mbuzi, sorry. Ewana, arafata igiti neza cyane ku ruhande. Nawe batwereka wa mugabo nanone, papa we, inka zegeje ku ruhande nyine kugira zikomeze zirishe hafi aho ngaho. Umugabo arazireka nyine, inka zirakomeza ziririshiriza neza cyane, ubona ko ari inka zimeze neza, zahariye ubwatsi. Ewana, umugabo ahambura agatambaro afite mu mutwe, araza nyine yicayira aho ku ruhande nyine, ewana, kugira ngo arebe ibyo ari byo nyine. Afata ka gakapu wa mwana yari yateretse hariya ku ruhande, nimba ari karimo utwo kurya, ntumbaze udukweto, ariyicarira, afata. Batwereka wa mwana nanone still akirimo kuroba nyine, arakomeza araroba, ariko bisa nkaho batwereka intare hafi aho ku ruhande, bisa nkaho iri kumucunga. Umugabo nawe batugarura kuri wa mugabo, afata amazi, avangavanga ibintu, nimba ari ibiryo rero ntumbaze, avanga neza cyane, poreza, ni ibiryo ari kwiporeza rwose, araporeza ameze neza. Azaza, ewana, agira gutya akareba nimba inka zikiri hafi aho ngaho. Zirana, inka nazo ziri kurisha rwose, ubona ko nta kibazo zifitiye. Komeza arataka imyaka rwose, namwe murabizi urukundo dukunda imyaka. Umupeti nawe hakuno, ewana, akomeza araroba, bigaragara amafi yamereye nabi, ifi abayikuyeyo, ifi nini cyane imeze neza. Arishima, ava mu mazi, avuga ati: "Ndanatashye ahubwo amaherezo, kuko njye ndabona, ewana, iby'umunsi birabaye." Arakomeza arazamuka, afata na ya fi ya mbere yari yarobye mbere, ewana, arayifata. Ubundi umwana yerekera nyine, asa nk'usubira mu ishyamba hirya. Batwereka n'ubundi still yangwe imucunze, bisa nkaho kabisa iri gutegereje amahirwe ho gatoya kugira ngo imwanjame. Umugabo nawe akomeza yirira pole pole neza cyane rwose, afenkenya imyaka. Umupeti nawe akomeza gato, aza yambara udusiripa twe, ewana, arazamuka nyine, arazamuka n'amafi ye meza cyane abiri manini neza, ubona ko kabisa. Batwereka yangwe nayo iri kugenda isyata burenge gahoro gahoro. Peti arazamuka, yinjira nyine, asubira aho papa we yamusize nyine. Peti yinjira ishyamba, bigaragara ko na yangwe nayo still ikiri kumwoma inyuma, ikiri gutegereje, iracyategereje mbega amahirwe yo kugira ngo imwatake, kuko ndabizi ntabwo ibigenzwa nta keza. Umugabo nawe hakuno asoza kurya, yikarabira intoki pole pole, gake gake, ahanagura ku munwa, ubona yuko nta kibazo rwose yifitiye. Ewana, asoma no kutuzi rwose, asomaho neza, apfundikira, yambara udusiripa, yicarira aho ku ruhande still. Ewana, afata agatambaro, yihanagura ku munwa, ahanagura no mu ntoki, nk'umuntu nyine usoje kurya wimereye neza. Ewana, mupeti rero nyine bigaragara ko yangwe nayo ikiri kumurya isyataburenge. Mupeti yerekeye mu ishyamba nyine, agana hose ari, azanye na ya mafi. Mupeti gutya, batwereka yangwe still isa nkaho noneho imwegereye nyine, bisa nkaho ari hafi. Yangwe nyine ikomeza iramwegera, umupeti nawe ari kujya mbere, ntago amakuru ayafite petit frère wacu. Ikigaragara bagiye kumugira akaboga ka saa sita. Yangwe nayo imwegera pole pole, ari nako inatondomita, itaruka, iwaza ihita igira ute? Iramwanjama twa dufa duta aho ngaho. Avuza induru, wa mugabo arabyumva, arahaguruka, ari kugenda ahamagara umwana we, ko yumvise ijwi ry'umwana we. Ibyo ari byo byose niwe bari kumwe muri rino shyamba wenyine. Araza yirukanka, yinjiriye mu ishyamba na ya nkoni ye, aza yirukanka, ari kugenda avuza induru nyine, ahamagara kugira ngo yumve nimba. Umwana we nyine yamwitaba tu. Iwana aza yirukanka byatari, ageze gutya yegeye imbere ababona, asanga yangwe iri gufenkenya umwana we nyine, agerageje kuyikubita inkoni. Ni aho ngaho agafilime kacu kahise kanarangirira. Ndagushimira wowe wakanze subscribe, nanagushishikariza kuyikanda nimba utarayikanda. Njyewe utegura nkanakugezaho banyitsa Muhire Jordan. Shyira muri comment section uburyo wabonye kano gafilm, tubwire n'ubutaha ese tuzakuzanira akomeze gute. Ndabakunda cyane, bye bye, Imana ibarinde.